Subaje tukajya mu cyumba iwanjye. Muragenda natwe tugenda da. Iyo ngingo nanjye nari nabuze aho nyihera. Ntabwo mwadusiga sisi. Nyine uramujyana iwawe. Nta kibazo. Bivuze mwahita mbikumbura sho. Nyine ntabwo badusiga aho ngaho, natwe twigira mu cyumba. Reka tuve. Kubita imfubyi wipfiriza kurera. Njyewe nari nanabikumbuye nuko. Reka twigendere. Twegerane. We, hano ni mu isoko? Icara hasi. Ibi birara byawe byanze mu rugo byaje kugira gute? Ah, wabaye iki noneho? Aho ntimundorereza ingegera nkawe. Iki gihugu kiri kumara iki muri runo rugo? Ayaya, none ubu se sha brother? Ese bro, ndimo ndabura ahantu twerekeza wallahi. Nanjye ndi kubona twagiye kera ko ubusa, ariko uyu munsi ndabona bigoye kabisa. Bwanze kwira noneho do kandebe. Ye baba we, biracyari saa 6:30. Saa 6? N'igice. Nese ubu turerekeza he noneho, mwana wanjye? Niba ari ikintu cya mbere kigora bro, ni ukugenda udafite icyerekezo cy'ahantu ugiye. Niyo mpamvu mu Cyongereza bavuga ngo "Nothing causes tiredness like doing nothing." Sha, ni ibibazo kabisa. Baze ko n'aka kuma nkwiye kanshizemo sha, ntaka nari nsigaranye. Reka mbe nisomeraho, n'ubundi tube dutekereza aho kujya. Ntabwo nkoreye ahantu kankakubite seke afasha Amerika n'inshi niryoha kubi. Sha, icyaka cyawe ni icyorezo kabisa. Nyakwa ni uko itwika, ariko iraryoha. Ariko bro, nungutse igitekerezo. Uriya aka kantu ni akagabo. Reba bya bikorwa byo muri karitsiye nyine tujya dutereta. Na turiya bya Chanel se? None se ufite nomero zabyo? Wibihamagare turebe ko twaberezaho sha. Kandi icyiza buno wasanga se yagiye no mu kazi. Kora mu nganzo. Binanyweye akuma se shaka ko gahunda ari ukumaraho isaha. Noneho n'imirongo yaboneka. Kugira amahirwe nsange bahari. Ayo, barahari cyane, akazi bagirara. Wa undi yarigaga ariko baramwirukanye ejo bundi. Yakoze iki se? Ako ni ikirayi uriya wasanga. Ca wahamagara, gira vuba, gira vuba, ndumva natakije. Kanumba. Uyu munyago ko arimo aratinda kuyifatara. Oya, barayifata, barayifata. Ah, hello boo, umeze ute se? Ni sawa. Umeze ute? None se ubu ko turi hano muri karitsiye zanyu, mwaba muri mu rugo ngo tubasurera? Muri mu rugo? Nahise arahari? Babaze niba sadahari. Papa wanyu nawe uhari? Umva. Gahunda ni iyi. Turi hano hafi aha ngaha, dore turi nko muri metero 50 cyangwa ni nk'iry'itanu, iminota 5 tuba tubagezeho. Aha ziriho. Ajya sha. Link irabonetse. Reka tuhagere muri aka kanya. Sawa chérie, ngaha amabizo sha, n'ubundi nubwo tugiye kurya nyinshi mu kanya za danger. I love you. Yakosheshe kubanza imbabazi. Iyo muza mukomanga, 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 mukomanga ikuzimu, ni gukomanga he? Iwanyu kwa nyoko se wapi? Eh? Kunyumvira iyi Babiloni. Eh? Babiloni ni iki sha? Speaker rya rugo man iratuzi Ariko bro. muza mukomanga mujya he? Eh? Man, mbuho uratuzi G. G ni iki? Ngende imbeba. Twinjire se. Mujya he kwa nyoko se? Akse. To ni imbobo do. Ubu nkawe ugiye he? Hano bidashira inkweto zimeze nk'izi nkoko. Uru nguru nguru. Ni wadagiwe. Abantu ukinisha urabazi. Ndabazi nyine. Si imbwa se ndi kubona aha ngaha. We, ndekura. Uziko nagufata nkagukubita hasi. Nkwereka aha ngaha nta mikino mfite. Urutirigo nkahita ndumira. Ako windi wiyumvamo iki? Kabyara ko zifite zifite ubwenge. Ntabwo wazamenyera nka mugo. Aha ngaha ni banjye sha petit frere. Bahamagara iwawe. Iwawe. Bahamagara. Bahamagare nyine. Aha ngaha ni mu rugo ngiyewe. Uri kumva? Wowe urirukanwa. Njye nirukanwa se? Cyonze. Cyenze cyo. Amabyibuye. Guhamagara neza. Ubona ukuntu ugiye kwezera. Ko peti ntabwo nzi ahari. Mukuru wa boy kasha. Banza ubafishe sha. Chanela we. Asiri idage niba ari karya rogo yanyu ubu nibitambitse umuntu ntiyinjire urajya bigende gute? Waje ukayikura mu nzira cyangwa nkahita nyifata nkahita nyihekenya nkayishyira mu kanwa nkavugiriza. Twageze iyi nyana y'imbwa yaduhejeje ku muryango. Banguka. Inyana y'imbwa ni ndashaka kigogiwe. Turaje tubone nyir'urugo nyine. N'imbwa ni ndahanga. Tukubaze n'imbwa ni ndahanga. Taka swinyi. We, we. Ese bigenze bite? Ntabwo winjira. Uri mu bihe biki? Kado warasaze cyangwa? Ase uyu mpamvu turaguye he? Mwinjire rata. Zerereze gusa. Hasi nani uracyafite amatiku wagiye watomotse yitomoka. Sorry. Umva nkubwire we, hano waje mu kazi ntabwo waje gukina n'abantu babaje gusura abandi. Karibu iwacu Shemanje. Ariko nguriya mukozi yarabishe. Asura mukozi mwamukoye hebu. Ntabwo ni mutamugira inama uriya mukozi. Azavunika umugongo. Kuko buriya ndatekereza ndati umutere mu kubitasi mite mucyonyora umugongo mite muturitsa. Ageze aho ngaho mpita mbyihorera. Ubwo si iyo ubikora koko. Utabariye hafi. Umwari twamuri kumujyana mu iri. Gusa buriya nanyweye ka jini ntabwo ngira amani menshi. Sha, meze neza. Meze neza. Ndi mwera. Merci. Ntabwo njya mbishobora no gukunda. Ibintu byose tuba tubisangira. Icyo kuba wamwemerera. Ariko nari nanze kunywa njyenyine aho ubundi. I really love you. Nari nkukumburiye. Ntabwo wandusha. Mbese umeze neza? Meze neza. Nkikubona mpita numva mu mutima wanjye ibyishimo binyuzuye. Wow. Nkamera nk'umurokore wuzuye umwuka wera. Nanjye nibyo nakubuze rero sasa. Mba numva umeze nk'umuntu warwaye malariya. Ngenda jugumira yo nkumbuze. Niyo mbuze kano kanyago. Gusa ntabwo nkukunda cyane nkawe, ariko nako iyo nkabuze numva nta mahoro. Noneho wowe nakubura bigahita byikuba nk'inshuro 15. Nawe urabyumva nyine ntabwo. None se be? Urukumbuye cyane bya hatari. Waranabyibushye? Nsinkura utuntu tw'udusiporo twinshi niyo mpamvu. Yego se. Uzukuru nkunda umuntu wateruye bana we hajya ngo urere. So ikintu bita siporo nicyo kintu cya mbere nitaho. Siporo ni ibiryo. Rero ko no kurya ariko nyine inzoga ugomba kunywa neza. Chérie. Sha yarashize n'igihe kinini. Sha cyane bebe. Nuko ndagukunda pe. Sha nanjye ndagukunda cyane. Yego. Urabizi nawe. Sha nuko nyine. Tinde kubona abantu maze kubona abantu bake bari yawe no kutubunda sibaje tukajya mu cyumba iwanjye. Muragenda natwe tugenda da. Iyo ngingo nanjye nari nabuze aho nyihera. Ntabwo mwadusiga sisi. Nyine uramujyana iwawe. Nta kibazo. Twivuze nkahita mbikumbura sho. Nyine ntabwo badusiga aho ngaho natwe twigira mu cyumba. Reka tuve na. Kubita imfubyi wikiriza kure. Njye nari nanabikumbuye nuko. Reka twigendere. Twegendere. We. Hano ni mu isoko. Icara hasi. Ibi birara byawe byanze mu rugo byaje kugira gute? Ah, wabaye iki noneho? Aho ntimundorereze ingegera nkawe. Iki gihugu kiri kumara iki muri runo rugo? Ese papa, ko abahungu bose baza hano birukana, ubona uzatwirongorera? Oya, njye ntabwo nzabirongorera, ariko ntabwo nshaka abakwe b'ibigoryi bafite amapantaro acikaguritse, bambara n'ibibodaboda. Umva muzehe, iki kibodaboda ko kibona gutya bakita izi. Musohokere mu rugo mwangegera mwe, cyangwa muhamagare polisi. Musohoke se vuba. Ndabona polisi, twigendere. Twigendere. Papa, reka nkwereke. Ubwo natwe rero niba ubirukanye, natwe ntabwo wongera kutubona muri ino nzu. Musohokere mu nzu, ubundi ntayo mwubatse mwangegeramo. Musohoke se vuba niba mushaka gukurikiza ziriya mbwa. Natwe ntacyo bidutwaye. Turabakurikira. Uramukurikira, ntumukurikira? Turamukurikira. Sohoka, gira vuba, kandi nihagira ubatera inda, ntazagire imbwa yongera kungarukira mu rugo.